gikomere hariho insinga sinzi niba zikiriho. mwakoze insinga ziracyariho ariko uko biri none biruta ejo. urabona ndimo ndagenda oya nibyo nta kibazo, ndimo ndagenda negerana ariko ndabona birimo biragenda byegeranya, urabona ko umubiri uri kugenda wegerana. ubu ikintu gisigaye nagiye kubona mbona umuyaga mwinshi uratambutse, mbona igihu kimeze nk'aho kimvuye ku maso, ngiye kubona mbona imirambo y'abantu benshi cyane. ijwi ry'Imana rirambwira ngo nangarize abantu nyuma munyemerere twakira umukozi w'Imana Emmanuel. Ushize twabanye abanza natwibwira amazina ugashoboka wamenye no bwa mbere cyangwa se utazi n'ikibazo yagize, abanza twibwira amazina nadusuhuze, noneho ubundi gusenga bwo umukozi w'Imana dusengeye kare, noneho ubundi twinjire mu mwanya wo kugira ngo twumve aho bigeze uyu munsi. Tugahe ikaze. murakoze. umwami Yesu abaho umugisha. ni mwene se muri Kristo Yesu. amazina ni Emmanuel Hashakimana. turashima Imana turi ku rupfu rukomeye cyane. muri ibi byuzuye umwuka wera avuga ngo cyagiye naripfuye narengewe n'Imana. ni ukuri bene data, nanjye narengewe n'Imana. nabonye ukuboko kw'Imana, nabonye gukora kw'Imana. ndi umugabo ubihamya kandi ubihagazeho, nzahora mbihamya kugeza igihe nzavira mu muriro. turashima Imana kandi nshimira Imana abakozi b'Imana bambaye hafi, nshimira umushumba w'itorero, nshimira perezida wa korali ndetse na korali ndirimbamo, ndetse n'abandi bo hirya ku ruhande bagiye bamba bugufi bakampumuriza, abandi bakangurira isukari. Yesu abahereza umugisha. ndagira ngo mbabwire ngo imirimo mwakoze n'umuhati si ubusa. ni ukuri ibyo mwakoze harahari, Imana yabyanditse kandi ingororano zanyu zirahari. ni ukuri mbasabiye ubugingo, mbasabiye kuramba, muzaboneraho abandi baburiye. uwo ari we wese warambuye ukuboko kwiwe akangeraho cyangwa se agakoresha n'ubundi buryo mu buryo butandukanye bw'ikoranabuhanga, Imana imuhereza umugisha kandi Yesu abane namwe. murakoze. Amen. Nawe warakoze kwemera kuza kuri kamera ukabwira abantu. hari abantu wagiye usengera batari mu Rwanda batigeze bamenya amakuru yawe, kuba waremeye kuza nyine kuvuga ikibazo wagize bakamenya impamvu utari kuboneka, nabyo ni byiza. Imana iguhe umugisha. hanyuma ubu ngubu bigeze rero ku bushize turi mu rugo, nanone nabwo mbona ku gikomere hariho insinga sinzi niba zikiriho. murakoze. insinga ziracyariho ariko uko biri none biruta ejo. urabona ndimo ndagenda oya nibyo nta kibazo, ndimo ndagenda negerana ariko ndabona birimo biragenda byegeranya, urabona ko umubiri uri kugenda wegerana. ubu ikintu gisigaye kuko njya kwipfukisha mu minsi 2, ubu ikintu gisigaye nta kindi gisigaye, nkeneye kujya kwipfukisha nka kabiri. ushaka gusubirayo icyo gipfuko urabona ko n'ubundi ntabwo cyari gifashe cyane. ngomba gusubirayo bakongera bakanyuza bagashyiramo umuti nyine kugira ngo hatajyamo mikorobe. sigaje kwipfukisha nka kabiri wenda, hanyuma nkajya kwa muganga bakancisha mu cyuma bakareba ko nta kibazo kiri mu nda. ariko urabona ko Imana yahabaye. ni ukuri no ku rupfu rukomeye cyane. ese ubwo izo garafeze zizikuramo cyangwa urasubira kwa muganga bakazikura? ni ukuvuga ngo garafeze hari utugenda twikuramo bitewe n'imasi, ariko mbona tugenda twikuramo, ariko muganga nawe azikuramo. hari izakuramo ziba zanze kuvamo. niko dogiteri Umfuka yambwiye, nabimubajije arambwira ngo ntabwo zose zashiramo, hari izo muganga akuramo, harakoma ngo kazikuramo. ubwo rero urabona ko ndi kubasha kwicara. cyagiye musura sinicaraga, nari ndyamye. kubona ko Imana yakoze ibikomeye. cyagiye sinabashaga no kuba navuga ngo wenda ndarya n'ibyo biryo, ariko ubu ngubu wenda agatoki ndimo ndabasha kuba nagashobora. hagati aho nyemerera banza nshimira Imana aho igejeje ikora, by'umwihariko nongere gushimira n'abantu bumvishe babonye cya kiganiro twakoze ushize bakagira icyo bakora ku ruhande rwo kugufasha. ni kuri Imana ibaha umugisha. abagiye bampamagara abandi bati se biriya bintu koko nibyo, ni ibya nyabyo, uriya mukozi Imana yakoze Emmanuel nibyo, ararembye ameze nabi uretse ko ngo arwariye mu rugo. bamwe bati reka tumukoreho umugisha. abo bantu Imana ibaha umugisha nabo ndabashimiye. harimo Bosco uri muri Amerika, Batista nawe ndagushimira kuko imirimo mukora ntabwo izibagirana. iyo mirimo izibukwa kandi ndabizi neza yuko bizagenda neza. n'abandi bagiye bakora mu ibanga ntibavuge, ni ukuri Imana yabonye imirimo
imirimo yanyu yabonye ku gukora kwanyu, ntimuzatekereze yuko byagarukiye aho ngaho. Uwiteka rero abahe umugisha. Hanyuma muranyemerera nk'umukozi w'Imana umwanya, birashoboka yuko haba hari n'ijambo ry'ihumura afite, birashoboka yuko hari ikindi kintu wenda yatugiraho inama, cyangwa se afite n'ishimwe wenda biranashoboka. Muranyemerera nk'umwanya kugira ngo twumve imvamutima ze afite muri uyu mwanya, noneho ubundi natwe tumugeze ubutumwa twaje twitwaje. Hari abantu baduhaye ubutumwa ndetse ko ndi butange inyuma ya kamera, sinumva kubutanga kuri kamera, ariko ubwo nyuma y'uko turi kumva imvamutima zawe turaza gutambutsa ubutumwa baduhaye butuza kugezaho. Murakoze. Ubutumwa ndabufite kuko ntabwo namara igihe gutyo ndi mu nzu naganira na data, kuko ikigaragaza umwana mu rugo nuko aganira na se. Kandi mfite ubutumwa bw'abantu, mfite ubuhanuzi bukomeye numvaga ko nzatambutsa, kuko siniyumvishaga ko muri bugaruke kundeba, muzagaruka kundeba, mvuga ko nzabutambutsa mu gihe nzanabashije kuba nakira. Ariko ubwo mwaje reka mutambutse kuko ni iby'abadukurikiye, ni ibyabo. Ariko ijambo ry'Imana risomye Zaburi ibice 32:20, hari ijambo rivuga ngo ibyago n'amakuba ni byinshi ku mukiranutsi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Ndagira ngo mbabwire abantu badukurikiye, ibihe muhagazemo bizarangira, kubera ko Imana ikora igito niyo ikora igikomeye. Imana ikiza umutwe n'ikiza kanseri, Imana itanga gutwita n'itanga kubyara. Ariko navuga iryo jambo ngo wenda ngo abantu mwirarire, ibihe duhagazemo si ibyo kujya kure y'Imana, ahubwo ibihe duhagazemo ni ibyo kwegera Imana. Imana yaransanze irambwira ngo dore igihe kirageze, kubera ko Satani afite umujinya uteye ubwoba. Igihe kirageze, abantu benshi nagiye kubona, nari maze gusenga kuko ngiye kenshi isaha ya 9 mba ndi maso, nagiye kubona mbona umuyaga mwinshi uratambutse, mbona igihu kimeze nkaho kimvuye ku maso, ngiye kubona mbona imirambo y'abantu benshi cyane. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo nangariza abantu basenge mu maso, kuko Satani akeneye ibitambo. Satani akeneye ibitambo kuko igihe cy'umwaka kigiye kurangira. Mbona abantu benshi barambaraye hasi, ariko nkabona ni imodoka, mbona impanuka nyinshi cyane zabaye. Mana nambwa ngo nize mbwira abantu basenge cyane, kuko hari impanuka zigiye kuba muri uku kwezi kwa 11, ariko izi mpanuka zigiye guhitana abantu benshi cyane. Rero abumvira Uwiteka, abahamagawe, abatoranyije, ni mube maso. Kubera iki? Umwanditsi yanditse ijambo mu Migani ibice byaho 8:11, ni Salomo, ni igitabo cya Salomo. Arandika aravuga ngo umukiranutsi Imana imukiza amakuba. Umukiranutsi Imana imukiza amakuba, kandi umukiranutsi atorera mu itongo ry'uwavuze ngo ntabeho. Munyamasengesho umwe ashobora gusenga umudugudu ukagira amahoro. Hari ibintu abantu bavuga ngo Imana ivumira imvura ababi n'abeza. Impamvu Imana ivumira imvura ababi, ivubira imvura ababi n'abeza, nuko hari abakiranutsi baba bahari muri uwo mudugudu basenga kugira ngo babandi babe nabo bakabyungukiramo. Mujye murebe Imana iri muri Sodoma n'i Gomora, yabwiye Aburahamu iramubwira ngo ninsangamo 5 mbere ku mudugudu ubeho, ariko 5 barabuze. Iyo baza kuboneka Sodoma yari kubaho. Impamvu abanyabyaha babaho bakabura imigisha nuko hari abakiranutsi basenze. Bera b'Imana, musenge, dufatanye dusenge, twubake igicaniro cy'Imana. Izi mpanuka zigiye kugaragara muri uku kwezi kwa 11 ndetse no kwa 12, izi mpfu Imana izikureho, kuko yageze ibwira Yeremiya ibice 33 iramubwira ngo nabaza ndagutabara. Murongo wa 3, nabaza ndagutabara nkureka ibije bikomeye utamenye. Iyo umuntu atabaje Imana, Imana iramutabara. Igitangaza si uko abantu basenga, ahubwo igikomeye nuko abantu bari kujya kure y'Imana, kandi twakagombye komatana n'Imana. Na rwego wagera utakinira Imana, kuko gusenga ni ubuzima. Kandi ndagira ngo mubwire ngo nusenga Imana, Imana izaba bugufi. Reka mbabwire kano kantu. Imana yaransanze irambwira ngo mwana wanjye ndagukunda. Ndibaza ngo kuki unkunda? Irambwira ngo nuko mufiteho umugambi. Imereza umugani. Irambwira ngo iyo umwana ashimishije umubyeyi, iyo umubyeyi atashye amushyira akantu kazima
amushimisha agashimisha wa mwana. Kandi uyu mwana iyo akomeza gushimisha umubyeyi, umubyeyi agabira uyu mwana akamugabira. Rero natwe Imana irambwira ngo kuko kunshimisha kwawe no gukora umurimo wanjye utiganyira, utita ku byo wumva mu matwi n'ibikurwanya, nicyo cyatumye nkurokora runo rupfu kuko mufiteho umugambi nzagukoresha ibikomeye cyane. Rero ndagira ngo bagire ngo bene data nimwegere Imana. Iyo wegereye Imana, Imana iguha amasezerano, Imana irakugabira ikaguhereza amasezerano. Kandi reka mubwire ngo Imana ivuga ibitagaragara ariko yajya gukora igakora ibigaragara. Icyo nari mvuze, abantu dusengere uyu mwuka Satani ashaka guteza muri aya mezi. Dusengera abacu ndetse twisinganisha. Umugambi Imana idufiteho ni muzima. Imana iradukunda, Imana iratuzi, ishaka kutugirira neza. Nubwo umubi yaduhagurukiye yahaguruka, ariko mwese hari Imana ifungura ntihagire ufunga. Iyo yakinze nawe ni igitare, ni ururangiza rwa burundu, ni uwera wa Israheli, ni Alpha na Omega, ni itangiriro n'iherezo. Ni ukuri niwegera Imana nayo irakwegera. Kuko umwanditsi yaravuze ngo umuntu wese wisikamije umutima iramurinda ikabaho amahoro. Urakoze rero, Imana ibamugisha. Mesaje nari mfite niyo gusengera aya mezi abiri ari imbere, kuko Satani yazamukiyemo byo gusoza umwaka. Twiyunge n'Imana aho kugira ngo tujye mu byaha, ahubwo twegere Imana cyane, kuko hari ibyo Imana ishaka kurema kandi hari n'ibyo Imana igiye gukora. Imana nabwo nari nibagiwe, yaransanze nabwo irambwira ngo uyu mwaka Imana ije gutabara abana bo mu rugo. Imana ije gutabara abana bo mu rugo, ije gusubiza abana babaye bo mu rugo. Mu yandi magambo, banze kwiyandurisha ibiryo by'ubwami, banze gusa nk'abandi bo hanze, bativurugusa. Imana ije kubatabara. Babaye imbere y'Imana, bamatanye na Kristo nyine. Imana ireba ikabishimira, kuko Imana izi imitima yacu kandi izi n'intambwe zacu, kuko ibasha no kumenya n'agashishi kari munsi y'urutare rw'umukara. Rero abo bantu Imana ije kubagirira neza, igiye kubaremera amashimwe y'igitsikamutima nk'ayo mfite ubu ngubu. Murakoze, abandi bahumugisha. Yego, nawe Imana iguha umugisha. Turi mu mpera z'umwaka, turi mu mezi ya nyuma, tarenze amezi 3, amezi 2 gutyo, kugira ngo umwaka tuwusoze. Hanyuma nibyo Satani akagumya gukaza umurego. Umunyarwanda yaravuze ngo ibijya gushya birashyuha. Turi mu bihe bya nyuma, ibihe bigoye abagenzi. N'ejo bundi hari abo twaherekeje ku irimbi bari bakoze agisida, bahise bataha. Abantu mureke tube maso nk'ibi ngibi, ngo babwire ibihugu duturanye, Abarundi, Abanyarwanda, Abakongomani, Abatanzaniya, natwe Abanyarwanda tube tuba maso, dusengere ubugingo, dusengere ibihe nk'ibi ngibi tuba turimo, kandi ndabizi neza ko Uwiteka uzajya ugenda urushaho kutwumva. Turi kwerekeza no ku musozo. Ku badukurikiye uranyemerera, ku bantu bifuza gukomeza gusura umukozi w'Imana, ku bantu bifuza ko mwanagana ijambo ry'Imana, kugira aba ari iminota mike cyangwa se yanabasengera, birashoboka ko waba uhari. Nyemerera natwe nimero za telefone kugira ngo uze kuba tumuvugisha. Ushobora kumuha pole. Murakoze. Nimero ni 078 32 ndetse no kuri WhatsApp. Imana amen. Nawe Imana iguha umugisha. Hari abantu tujya tubana tuvuga ubutumwa, ndetse kuvuga ababana na Savana muri make, natwe nka Savana ubwacu hari icyo twagennye cyangwa se ishimwe twateguye kugira ngo tuze kuzanira, kugira ngo ubashe kudufasha muri iki gihe nava ko kitanarushye kuri cyane rwose. Hanyuma uranyemerera byo turabiha inyuma ya kamera, aho dusezera abantu kwinginga cyane mu isengesho rigufi, dusengera Imana dusoze, kugira ngo ubutumwa butambukije Uwiteka azabane n'abantu be. Mana nziza, Imana y'abakuru n'abato, abize n'abatarize, abarebare n'abagufi, perastifode wasimandi kusiku tarabini kone dole, zeni manga yasiwe tutejini fone dule, mana pini fone drone zeni manga, mana domeni, turagushimye turaguhimbaje. Ruguga mu buzima dostifo penasi mbindu.
bw'umugaru. Mwami turagushimye ko imigezi ya benshi yari maze gukama, ariko uri Imana ufukuye iyindi migezi. Urakoze ko before the last for the last man because you got tired being for the Rome. Benshi bari batuye i Sodoma, urakoze kuba kuri Sodoma. Uri Imana ibajyanye i Sowari, kuko i Sowari niwe mudugudu wahungishije Loti. Ndibini wasimado stifo mandiko sikotaya bini for the Rome. Sowari niho hari ihema ry'abera bawe. Urakoze kabera bawe bavanye Sodoma ndetse bateretse i Sowari. Buri wese ugeze i Sowari nanza rihari, Sowari n'agahinda. Hedi bini for the Rome perasti for the one mandiko sikotaya mana do stifo. Urakoze kubanza amahema. Urakoze kufukuye utundi turima. Urakoze nuko distifo penasti for the one mandiko siko nuge kereti hakamye. Urakoze ko iserefatu nabwo distifo penasti uri Imana igibasha kuhafukura. Urakoze kubesha ubafukuriye akariba hedi bini fone drone Sowari bini fo. Urakoze kubafukuriye Sowari mu izina ryawe Kristo w'i Nazareti. Ugabanye umubare warimbuka wongera umubare w'abakizwa. Urakoze mu izina rya Yesu, amen.